urambwira ihagaze gute ubundi tudaciye hirya no hino ariko rikiza bayata ujya mu gucuma nanjye sinyabikorera no mu mwaka wose sinyabikorera ntabwo ari kwima gerageza ndabangura inkase hari icyo njyana si ukigumana ntaho kitwara nubwo beze ukajya n'ejo tukazahura n'ejo urabona umuntu nkanjye oya katura ugire nk'icyangahe yu none w'ingwa turabona yakoreye harabwo yahingiye ubusurumbu umuntu nkawe urumva 10 ari menshi okay ubwo nkozeho ntacyo bibiri rwose nshinzwe umutekano mba naraye ijoro cungana n'ibisambo n'indabyo muri izi karitsiye urabizi ubu ngubu mbabonye amasaha yo kuruhuka nanjye nibutse umutima uri ku kazi niyo mpamvu naje nibuka gusa ko nta cyangiritse gikomeye nta cyangiritse mbese umutekano muke uri muri uyu mudugudu nshinzwe umutekano ndabishyira ku murongo nubwo byabaye turafatanya dushyira ibintu ku murongo hatajemo intambara sibyo si kuguhagurutsa mu nama abandi bayobozi b'imidugudu bakavuga imigabo n'imigambi bakabashima bangeraho bakavuga ngo ariko hakabanza ijambo ngo ariko namwaye namwaye nyine ni igisebo ku mudugudu wacu none utekereza umutekano muke yuri hano kandi ni wowe mutekano nta kujya unandeberera ndi n'umugore cyerekeranye no gukemura umutekano muri uyu mudugudu ndashaka ubyumve ko ari ngiye bigiye kujya ku mutwe nta nubwo ikibazo cyakabaye kikugeraho kitarambanza ahubwo nese si ikibazo nyine bakwiyumvamo cyane niyo mpamvu baguheraho ariko ikibazo kigomba gukemuka mu buryo bukwiye kandi ntago umudugudu wacu ushobora kuzaza ku mwanya wa gatatu cyangwa kabiri ako buramerereho myiza rero nawe ndi bumushake nawe nta abahari se nawe dore ikibazo cy'isukumbise ko bakigarutseho batureze ubwiherero inzugi ngo zarashaje basigaye ngo abantu bakingisha ibitambaro kandi ibyo ntago biba bikitwa ubwiherero biba byamaze kuba nyine muri buri wese ariko natwe tugomba kwegera abaturage bacu tukababamo bakareka kutubamo gusa tukamenya n'ibyo bintu mbere yuko ubuyobozi butubwira hari n'ibyo tuba tutazi kandi tuba mu midugudu so bizi se nyine ndabizi ntabwo mba ntagize mwana sibyo nawe jya wihangana iriya butike yawe yego nayo ibigukeneye uyibemo ariko ugende no mu baturage ikibazo cyawe numvise ko irondo ryinshi rirara kuri butike yawe reka icyo ni ukubeshya umutekano wo muri uyu mudugudu ntabwo wangirikira mu kazi kanjye ahubwo batanahari ntabiteguye neza ngo babe bari hariya telefone isone mbohereza ibintu byakangiye baba bahari kugira ngo twitegure cyangwa se kino n'ikintu cyo muri uyu mudugudu ngiye kwihagarara ngiye kwita nihagarareho ariko icunga kitantakira ntabwo yabo cyabaye igisare mwana cyangwa se n'ikintu cy'ubuntu kiguteza umutekano muke umva imitsutsu yabyutse asa no kumundegera asanga nari ngiye mu nama ngiye kwihagararaho kiriya nta ndetse nze nkwereke ni kwihagarara ucunge ntago yakukora mwana ucunga atanye ntago yakwegera sindi mutekano none uri umugore uri umugomba kuba ntacyo yakugira niko gato hagarara aho ngaho oya se mwihorere murekaze wimwiruka ntacyo yakugira bivunika mwihorere uriya ntacyo nari bwangiza Nebiki kuri muri washoza ariko se baragusubuye yararizwe yarorowe ni ibiki muribana ku buryo uvuga ngo ni ibiki umuntu w'umusore umeze nkawe atinyuka agafata mama nk'uyu ngo ni ibiki wararizwe warorowe uri igiki ese ubundi amakuru yawe leta deri nifata ushaka kumenyera ikize ese ubundi wafunguwe ryari urashaka kunsubiza hose aka kanya baragufunga ejo bundi none uragarutse utangiye kuzengereza abaturage kwiba ugushobora kuba waje noneho wahinduye style kwibura biretse noneho utangiye kuza ujya mu bagore babandi tumira abantu tureba neza abantu wiyemeje ko abagore bandi none ujya kubayogoza yebo ko ntabandeba iyo waba uri umuriro twakuzimisha amazi ariko ntago yateza umutekano ntiyakura harimo n'ibitaka ntibishoboka icyo cyumva uza gugisha ntago niyo waba uri umuriro twakuzimisha uzi umuriro gukinisha wowe wese uzware ngende umutekano muri aka kagari uri igisambo muri aka kagari hano wowe nahita nkuzwibura kakugira zero ndagusubiza iwawe ushaka kurwana ndagusubiza iwawe akandi ushaka kurwana ndagusubiza iwawe wa kigabo umva gato urabona urafunga ahubwo we nudahindura imyifatire twigendere umutekano ubusambanyi bwawe ubusambo bwawe umva nkubwira ikintu kimwe nta murizo uzunguza inkutongera gukinisha kunkora ceceka wahita we kugufunga no gufungira mu kuzimu indi ubwira ayo magambo urumanye mboneza
ugomba kwitwara neza muri uyu mudugudu we nta kintu konsoma gusa kumenya ko ndi umuyobozi umenya ko ndi na mudugudu uri mudugudu nta soni uri mudugudu wowe uragiye iki kintu uragiye ntabwo kubugambo bw'ikishaka wowe uragiye ntabwo hari biragusaba kwitwara kukabana n'abaturage abagabo b'inzobe niko mumerekeje kagabanya ubugambo banze mbabwire ko muri babiri ntabwo ari uko wagufata ugomba kugenda sibyo naramfungishije ubwa mbere ndabareka ubundi mu bintu naje ndi guhiga wowe uri kuri namba 1 igiki cyowe ku buryo uzagufata mu dugudu umiga ngira utese iki kintu tuza banze ndangiza ibyo nkubwiye ikintu gikenera urimo nyumva wowe nese bibeshye ko amatwi hari aho nayasize aha ceceka rero nkubwire ijambo kandi sha nawe ugabanya ubugambo bwinshi nshinzwe muri mudugudu urakiye hama wowe akushaka kandi ushinzwe kuwuhungabanya mba nkubwire wowe wari wabona igira bisi naribonye ritonoye uko banywa igira bisi ni kowe naguhuta atara abyumvishe tunuri kwigira hama wowe wowe ugenze narakuzuye narabaziye ibintu ugiye kubakorera twigendere ibyo bintu uri kwigira muri twigendere hama wowe uyu mudugudu wowe ugenda ahubwo uhumirije kuko nureba uraje ubone kuri gukinisha ingwe utabizi ese wibwira kuri mu gihugu gifite amategeko urasubira aho uvuye utwo tuntu uri kwigira hano urabizi neza ko iki gihugu gifite amategeko akigenga kingana niba iki sore umuntu ukomeza gutyo muri bagufungiye umuntu bari baragufungiye we hari ikintu ha discipline kigira ushaka wowe birarangira ufunga ndaje mbereka wowe birarangira ntago munsi tokase jyajyana niwe wambwawe urusambo we baragufunga ntago Geragana nimbizi ko tutazaramba ndago ntunkoreho okay borekera niyo mpamvu mwahamagaye ubuyobozi mudugudu arahari abaturage barahari asuma naho ibintu byose yarabonye nanjye ndahari mitsutsu guhera ku kibito hino kwa mugabo ariko si biniki Kuki? Muzangwa guhera ku kibito. No. Kugeza ku kiyiko n'isafuriya tugabana. Ikibazo cy'umugore ugiye kukishyiraho kandi. Tuza tubwira ikibazo. Oya ariko bagomba kugabana ibi bintu ntago ari ibyo. Ibi bintu ntago ari ibyo. Sumana bacye. Menya ngo cyo kwanje. Mudugudu. Umva twumvikane. Umudugudu twagutoye uri w'agaciro dukuzi. Tugomba kumenya ngo uraturenge. Mubwire nanjye wanje sinkivuga. Nakuzanye ndushye. Nagukweye isi. Okay. Kobwe Eshatu zose. Abaturage baraza muruko baranywa. Ibiryo bararya muze wari uhari. Urarya. Ibishiragati ndamanika. Rwose. None ikibazo ni oya ariko hano abayobozi mugomba kujya muturenganura. Ejo bundi sinavuze ibyo wari unkoreye urabizi. Mugomba kujya muturenganura. Uzi mvuga ikibazo cyanjye Sumana shishika nawe buretse. Mvuye hano ngiye ku murima. Urumva? Mudugudu nani muturanye urabizi hari. Ndabizi. Bafite umurima w'inyuma bari kubaga. Ndikujya kure ko abakozi bari gukora. Umugore nawe ari kunca inyuma. Ntabwo naguciye inyuma nukuri mbabari. Okay. Ceceka madam, nawe ceceka. Wasanga warasambaniye ku mugabo wawe dore ko abagore bumutagishobotse. Nawe muteka. Mvuze ngo guhera ku kibido ku kiyiko. Byarabaye. Izo tuye ni kariso n'ibiki byo Ariko ugomba kugabana bikarangira. Okay, noneho mitsutsu. Haguruka tuvugane. Haguruka. Kandi umenye ngo ndi imbere y'ubuyobozi ndeba mu maso. Ndakubona. Wandebye? Ndi kukubona. Icyifuzo cyawe. Amagambo yavuze kuva kare. Waje kunshaka ngo tuze ibibazo bikemura iki? Yego. Ibibazo byanyu nabyumvise. Yego. Icyifuzo cyawe ni iki? Ngewe icyifuzo cyane. Urabizi nze nkunda gusenga. Yego. Mudugudu nawe urabizi. Ndabizi. Ya nanjye ndabizi. Nkunda kunyura iwawe. Warushe wakaruhani. Genda ifashisha ijambo rya Bibiliya n'ubundi. Matayo 5:16 mwese muhasome. Haravuga ngo nuko ibibazo bizaba ibibazo. Ngo nuko ibibazo bizaba ibibazo. Uwiteka azamanuka atwara be. Abemeye kuba be bazatura mu mitima yabo. Arakujyana uretse gatoya. Umva, aho ni Matayo 5 tujya ku murongo 6. Abajya shaka ko mubana
abo ntimuzabane wibashira ijambo ry'Imana dore ngibi singibi abo ntimuzabane rwose abashaka ko mubana abo muzabane kuko bazabagendera ku bitekerezo nk'ibyanyu mwese muzabana ubwami amina kandi baretse ndangiza uyu mukuru reka urangize ngo nuko gatanya izabaho uzishaka muzazimuhe shaka gatanya rero nawe ako twari ibintu gake gatanya nta gitangwa na bibiliya twari ibintu gake dushaka igisubizo umva mitsutsu mu bintu kiniramo ku ijambo ry'Imana oya nibyo nakubwiraga rero nibyo nakubwiraga wabitekereza wabika buriya unambwiye ukambwira ati wenda bwabigenza gutya ibyo nta kibazo ariko wowe gari kumvamye wowe nyine ivi ndayivi urambwira ihagaze gute ubundi tudaciye hirya no hino ariko rero bayata ujya mu gucuma nanjye sinyamikora no mu mwaka wose sinyamikorera ntabwo uri kwima gerageza ndaba nguri nkase hari icyo njyana si ukigumana ntawe cyitwara nubwo beze ukajya n'ejo tukazahura n'ejo bundi urabona umuntu nkanjye oya katura ugire nk'icyangahe noneho uyu nguyu turavuga yakoreye harabwo yahingiye gusa urumva ibicuma ari menshi umuntu nkawe urumva yumva icuma ari menshi umuntu wameze okay ubwo nkozeho ntacyo bibiri rwose oya tubanze twumvikana mbere yo kumfata reka ibirika baze muri no mu mayubu aya nyuma na nyuma bitanu oya bitanu byo ntabwo byakunda reka nkwereke uretse nyine nkwereke urumva ku buryo ariko kawuzi ibintu byo kugira kunyunga ego urabona bimeze gute angane bitanu bitatu bibaye bitatu urabyumva shaka niba utabishaka mbwira ntigendere bitatu ni kamwe rega nanjye ntabwo bijya bitinda n'akadepresoma ni ariko bitawuzongera indongero ikibazo se ndongera ngwino tujya ibyo mbitesheje agaciro nawe byanditse ariko uzi ukuntu ejo bundi uzi ukuntu yaramwishe yaramufashe aramunigagura aramutsindagira ntiwabibonye se ndireba umugore ahagaze agaramye arimo arashushamo umunyu Sumani karame urwawe rwo rurakunaniye utangiye gushaka no gusenya rwa mitsutsu naho rwanjye egora nago muzi wa ruseye hano se we waje ndanakubitwa mwabagabo mwe jewe ndanakubitwa shami bamuhejere ku nkeke koko okay ibibazo byanyu mubigarukiriza hehe ko bihuriye rimwe umunsi umwe none narazimenyereye ariko umva sheri ariko wangiriye hariya ukambwirira wa mwana akagira tube turetse aha ntiwumva mitsutsu ni ikibazo cyawe twajeho ntabwo twaje ku cyasumani cyangwa muri cyanjye mumaze muce muri cyanjye madam wowe uriregura uti kuko uwo mugabo bagusanganye nawe njye ntabwo nigeze mbikora ariko ibyo kunsangana n'uwo mugabo byo baransanganye ariko yansuye bisanzwe ntabwo twigeze turyamana njye barambeshyera ngaho mbwira nawe sheri barambeshyera barakubeshyera okay nuko imitima ya bose ntituba tuyireba nk'abana b'abantu ariko aho uwiteka yicaye mu ijuru aba yirebamo amen icyo nkundira ahita nagukubita n'ingingo ngaba yireba okay mitsutsu wavuze ko icyifuzo cyawe ari ukumva atandukanye yewe nk'umuyobozi w'umudugudu nta burenganzira bwo gutandukanya abantu ufite ndabasanga nkabegera nkabaganiriza byaba ngombwa bikajya mu nkiko kuko njyewe nta burenganzira bwo gutandukanya abantu ufite ariko inama nabagira ni ukwihuza n'umugore wawe utambuza gucyaha uyu mugore umugore we nawe imyitwarire utabona umugabo ungana gutya ari kurira ngo nawe wumve kuri shyashya bari ibibazo reba nk'imyambarire ufite mu bantu bangana gutya uburi shyashya ngana we ndebe kuvuga ko nkubaza ko nawe wamubwiye ko ari twakunda nawe ntuka nanone namubereye ahubwo ariko nanone mu rugo atware mbare mu rugo kugira ngo mbone nyine mbone umuvuduko wo kuvuga ngo ndamukumbuye none se sheri revolution
njye nsanga no mu isoko byose yayi mitsutsu utazagaruka kongera kumbwira ngo umugore wawe yambara amahenure ari wowe yamute akirikira kurasoma waba uvuze ijambo oya none rega ngewe niwe mbwiye ngo ukoremo ariko njye no kuvuga ngo naramubwiye ngo byambara hangaho azimana njye ugiye kumuferesita gute hari njye nabwiye ngo ajye byambara ugiye kumuferesita gute yambara y'umugore wari yitwaye iki urumva njye feresita rero bari njye feresita sha uferesita simani muguteze mu rugo rwanjye asoma ngo haye ijambo mu rugo rwanjye kandi mwaje mu rugo rwanjye ni urwo ariko abagabo babiri aho gukiza abandi ni umugabo nibyo ngaho vuga yewe rwose bitewe n'ahantu kandi njye nakanywereka umunsi mwajya utaguhonda umunsi mwajya utaguhonda wakagore w'ibitutu umunsi mwajya utaguhonda ndakubwiye ngo nzaguhonda kandi uri inkungu uzakubita umugore inkoni ni yawe kandi uri umusazi wa mugabo ushaka ndavuze ngo mutegeke nijye bahaye ijambo nijye bahaye ijambo nta soni ku buryo utinyuka ugashaka kubita umugore imbere y'ubuyobozi nta soni mutekano nawe uyu mutekano muke uri hano ushobora kuba bigizemo uruhare iyo wifatisha umugore w'umugabo gutya namukizaga umugabo w'umugabo ntashobotse ushaka kubita umugore imbere y'ubuyobozi agira ubwenge azimabura nakubita umuntu mwavuga ngo ngutse ntihongere gukubita uwo mugore aho yewe nijye bahaye ijambo Icara aho ngaho. gafata irimbi gafatwa wibye aramfata ikisi ntabwo ushobora ikibazo ni wowe umugore ararengana ngewe muyobozi tubirekere abayobozi nijye bahaye ijambo ni wowe nabihaye ngewe iki kibazo ndakeka uriya mugabo muramuzi yuko uri kumva yego nubwo ni musaza w'umugore wanjye rwose nubwo ari musaza w'umugore wanjye murabizi ko imbavu yarazikubise ejo bundi arazivunagura uravuga nde ngo winjiye sobizi amaze abagore barubanda uriya mugabo ndamuhingukaho noneho mukagira imana murahura ufite ikintu akahita akikwambura uri kumva ejo bundi rega imbavu yarazivunaguye ngiye kwa muyobozi arandingana reka ibyo tubireke yewe buretse urabizi uburyo wankuye mu kazi kanjye uri kumva nkaza nje kugutabara ngewe bitewe n'uburyo ngiye ikibazo nyumva n'uburyo cyakemuka babatandukanye ntabwo ari umwanzuro wakabaye ifatwa umwe afata isafuriya undi afata ikiyiko mutandukane ntabwo icyo ari cyo gisobanuro mutandukana nawe ntabwo dutandukana kandi uwo mugabo we ntabwo ushobotse murekera nta kintu nakoze murekeraho mfite uko ngiye kubikemura noneho sinongere no kumva ijwi ry'umuntu uzamuye ijwi ntamuhaye ijambo mutekano ndongera kubona ukuboko kwawe gufashe ku mugore w'abandi kumukiza umugabo we arimo araza afite umujinya nawe ufite akavuyo uretse wa mugabo wenda kure gukubita umugore ushinzwe umutekano ntabwo bishoboka afashe n'ipapayi afashe no ku ipapayi nawe ariko reka azimana bibanya agize kugera tukure kumuhitanye tukure kumuhitanye ntabwo byakunda agize kugera afashe mudugudu aramubwiye ngo oya ruce ku ipapayi mureke bakemura ikibazo mureke umuyobozi akemura ikibazo nimumbabarire icyo ari buvuge ndakizi ndakiteze mwese muri uyu mudugudu twagutoye uri inyangamugayo uri uwo gukemura bino bibazo byacu kugira ngo bigire ahantu bigera ntabwo nitwa nyirankotsa ubu nitwa nyirankotsa nyawe kugira ngo yumve neza ubu aka kanya nitwa nyirankotsa nyawe ntabwo izina nyirankotsa si iryanjye nyawe ugomba kwiyongera nitwa nyirankotsa nyawe umurwanyi nyawe uri kunyumva neza cyane rwose ubwo rero ikintu niyo mpamvu twagutoye nawe twagutora umuntu utari nyawe reka rero noneho mbahereza ukuri ibi byifuzo byawe nabyumvise nibyo gutandukanya abantu utarabashyingiye nawe nakubonye mutekano abaturage ndabakoresha inteko byihuse tukwigeho umugabo ntabwo ashobotse nawe ikibazo cyenda gifite umugore urakibwira buri munsi wamutwara we nawe byaba byumvikanye mitso ngwino tuvugane ni umutware hano uyu niwe ufite ikibazo ningera mu rugo ibyo nyita nimuvugane rwose n'ubundi igisubizo ndacyiteze